nano ndagusuhuje ari nako nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza wowe udahwema ku bana natwe hano ku nkuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi reka tukwifurize kugubwa neza aho uri hose mu gihugu ndetse no hanze yacyo ni wa mwanya rero tugaruka tubagezaho amakuru yagiye atambuka hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo kuri ino nshuro tugiye kubagezaho inkuru nshya twakwita na none itari nziza cyane ku banyafurika by'umwihariko hano mu rwanda ubwo rero hamajije kugaragara ibihugu cumi na kimwe byo muri afurika u rwanda narwo rurimo byagezweho ubundi bwoko bushya bwa kovide cumi n'icyenda wowe rero utarakora sabusikarayibe nyarutsa nyaboneka kandi no kuri iyo nzogera ubundi tujye tubana gatanu ku kandi mu nkuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ikigo cya Afurika rero gishinzwe kurwanya no gukumira indwara afurika cdc cyatangaje ko ibihugu cumi na kimwe byo muri afurika birimo n'u rwanda byemeje ko bimaze kugaragaramo ubundi bwoko bushya bwa kovide cumi n'icyenda buzwi nka 501 yv 2 wai vi ibi bihugu cumi na kimwe byo muri afurika byatangaje ko hari ubwoko bwa fayive ziro wani ni botswana komorosi repubulika iharanira demokarasi ya Congo gambia Ghana kenya malawi Mozambique u rwanda afurika y'epfo na zambiya nkuko ikigo cyabitangaje ku wa gatanu iki kigo nyafrika gishinzwe kurwanya no gukumira indwara ni ikigo nungu gifite ubunararibonye mu by'ubuzima kigizwe n'abanyamuryango mirongo itanu naba ibihugu bigize afurika yunze ubumwe cyashimangiye kandi ko umubare w'ibihugu byatangaje ko ari ubwoko bwa fayive ziro wani wani doti vi wani na wo wazamutse ukagera kuri cumi na gatatu ibihugu cumi na bitatu byo muri afurika byatangaje ko hari fayive ziro wani wani ni harijeriya repubulika iharanira demokarasi ya kongo gabo Gambia gana kenya ribiya malo Nigeria u rwanda senegali afurika y'epfo na tunisiya hakurikijwe imibare iheruka gutangwa n'iki kigo cy'afurika cdc umubare w'abamaze kwandura kovide cumi n'icyenda muri afurika wari ugeze kuri kuri miliyoni eshatu n'ibihumbi magana cyenda mirongo itatu na barindwi barengaho abasaga makumyabiri n'umunani guhera mu gitondo cyo ku wa gatanu mwese rero twabanye muri iyi nkuru reka tubabwire ko tugiye kuyakomereza no kuri iyi ngiyi nkuru yaje itunguranye nyuma y'igihe kinini louise mushikiwabo atabarizwa mu rwanda nyuma yo kugirwa uhagarariye o i efu uyu munsi yaje kugaragara rero yaje gukurikirana uburyo ibikorwa by'urukingo birimo bigenda hano mu karere ka bugesera ahitwa ku muyange reka rero iyi nkuru tuyirambure wowe utarakora sabusikurayibe tukwibutse ko ushobora kuza ugakanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubona notifikasiyo mu gihe dusohoye amakuru nk’aya nk'ayangaya aba yihutirwa mushiki wabo n'uwitwa charles michael bakurikiranye neza gatanu kuri gatanu kw'ibikorwa byo gukingira covid cumi n'icyenda byagenze mu bugesera ni w'umuryango w'ibihugu bivuga igifaransa ruise mushiki wabo na perezida ku k'umuryango w'umwe bw'uburayi charles michael bari mu ruzinduko mu rwanda aho basuye ikigo nderabuzima cya mayange mu karere ka bugesera bareba uko ibikorwa byo gukingira korona vayirasi biri kugenda uretse louise mushikiwabo na Charles Michael uru ruzinduko rwitabiriwe kandi n'umudepite mu nteko y'ubumwe bw'uburayi za Sharupuru baherekejwe na minisitiri w'ubuzima Dr daniel ngamije n’ububanyi n'amahanga Dr vincent biruta rero uyu zacarupuru usanzwe ari inzobere mu buvuzi bw'abagore yagaragaye atanga urukingo rwa covid cumi n'icyenda kuri bamwe mu bantu batoranyijwe bagombaga kuruherwa kuri icyo buzima cyama cyamayange kuri iki kigondera buzima hakingiwe abakobwa n'abakora mu nzego z'ubuzima mu ndetse n'abakuze amakuru dukesha arabiye avuga ko mushiki wabo yanabaye minisitiri w'ubanyi n'amahanga mu rwanda yashimye uburyo rwitwaye mu rugamba rwo guhashya covid 19 by'umwihariko ubu rwihutishije ibikorwa by'ikingira avuga ko oef izakomeza gukora ubuvugizi kugira ngo ibihugu binyamuryango bibone inkingo binyuze muri gahunda ya covax ndetse no mu butwererane perezida rero w'akanama k'umuryango w'ubumwe bw'uburayi charles michael we yashimye ko u rwanda bwihutiye kugeza inkingo ku bazikeneye kandi hose mu gihugu n'imitangire inoze kubera gukoresha ikoranabuhanga yavuze ko ibi bishimangira uburyo u rwanda rukomeje kwitwara neza mu rugamba rwo guhangana n'iki cyorezo yizera ko umuryango w'ubumwe bw'uburayi ukomeje gukora ibishoboka byose ngo hakorwe inkingo zihagije kandi zigere hose ambasaderi w'ubumwe bw'uburayi mu rwanda nikora beromo yashimye umuhate w'u rwanda mu kwita ku buzima bw'abaturage barwo hashakishwa inkingo za kovide cumi n'icyenda we akaba yagize ati twishimiye kwifatanya n'u rwanda rwakira inkingo za mbere za kovide cumi n'icyenda zatanze binyuzwe muri covax umuryango w'ubumwe bw'uburayi urajwe nshinga no kugeza inkingo kuri bose bijyanye na gahunda yayo y'uburinganire n'ubufatanye uburayi n'umwe mu baterankunga na ba covax aho umaze gutanga miliyari ebyiri na miliyoni ebyiri z'amayero turashima imyiteguro ya guverinoma y'u rwanda yatumye kiba kimwe mu bihugu bya mbere byabonye inkunga za inkingo za covid cumi n'icyenda <coughs> aba bayobozi bari mu rwanda mu rwego rwo gushyigikira no, gu, no kugira uruhare muri gahunda yo gutanga urukingo rwa covax cyangwa se covid cumi n'icyenda u rwanda rwakiriye binyuze muri Covax kugeza ku wa gatandatu werurwe mu rwanda hose urukingo rwa covid cumi n'icyenda rumaze guhabwa abagera ku bihumbi ijana na mirongo itandatu barimo ibihumbi mirongo inani na bitatu magana cyenda mirongo ine na babiri bakingiwe ku wa gatandatu ngira ngo rero hamwe n'andi makuru yose tugenda tubagezaho reka dukomeze tubashimira buri umwe tubana umunsi ku munsi